Ngo ukuntu yaryamanaga nawe, ngo bamuhaga 10. Washobora Ngo ndetse agiye bingahe? Byongeye tubana mu nzu, yasohokeye Gisenyi bajya kumubomora, nanjye nshaka kubomora umukozi we, umukozi nahembaga. Ariko Nzovu ngo waramubomoye. Ariko pate ushatse wazanyishyura iriya matora muryamaho, niyo umukozi wanjye yaryamagaho. Oya, uriya mutantine we arara, ariko Nzovu ugiye nongera kumbona kwa tuzamenye ko ndi imoka. Kandi butinze kwira cyangwa butinze guca, ejo muzahahura. Pate, mu kanya nituhakubona biragenda bite? Tubona muri kumwe. Reka nkubwire, njyewe mumbonayo, mwongeye kumbonayo Nzovu nguyu, ndarahiye Nzovu, njyewe nzahita guha 10,000. 10? Ukifatirayo nzahita ajya guha. Nzovu, nawe ntuzasubirayo kwa Esther? Bamwe bazasubirayo. Njye se ndi umwinjira? Umwana wa mugore afite ubwenge, mana, afite ubwenge. Yavuze ko pateri nta mugabo umurimo, ngo afite undi mugabo. Ariko Nzovu, kumwe kwama byarakunaniye, tujye tuvugisha ukuri. Namaze kumwikura. Uramukunda. Oya. Ariko nanone Ibintu warabivuze. Kumukunda, Imana yavuze ngo mukundane kuko Imana ari urukundo. Oya, buno Nzovu kubera ko yumvishe nishwanye nawe, buno Ubu ari umutima waratuje. Ubu aratuje, ari gusekera mu Rwose mutima. Umutima wawe umeze neza. Oya, ariko Nzovu ntabwo yagutinyaga kubera ko wari ntabwo Rero Nzovu. Ni izina ry'Imana, pate, ndahera ku babyeyi. Esther ntabwo tukiri kumwe, usibye guhura nawe mu biganiro, ntabwo ngiye ndi kumwe nawe. Nongere mbivuge, sibyo? Esther ntabwo turi kumwe. Esther iyo wirukanse mu bagabo cyane benshi, nta mugabo, abagabo bose bafata Abafata kimwe. Rero imbere y'Imana, Esther njye ntabwo turi kumwe. Ngaho gira ubutumwa rero wereza Esther, tumuraburize no Nzovu, ejo bundi ko mwabyinanye muri Saganati? Aka ni akazi, Mana. Kandi bari bagiye. Baramasuye, ivumbi iratumuka, abantu Reka mbabwire. barasara. Aka ni akazi, akazi kazaduhuza, ariko Esther ngiye mu kwa gatandatu, pati, ngiye kwishakira umugabo uzanabutumwa. Nzovu zanagutwerera pe, ni ukuri kw'Imana. Nanjye mu mwaka utaha mu kwa munani nzagushaka umugore, nzagutumira inarira. Uziko ni mu gihe kimwe na Irene. Njyewe mu Irene kwa wenda munani. nawe mu kwa munani azarongora. Byerekana kano kaganiro. Ese Nzovu, urushaho ko azarongora? Ejo bundi ko muri muri kumwe yarabikwibwiriye. Yewe, mu kwa gatandatu nze nanshaka umuturage uvuye i Musanze, sinzashaka abagore b'i Kigali bajya mu tubari bakamasura. Waretse nkazakuragira iwacu i Nyamagabe. Ko ugiye kuzajya gusaba Esther ukanakora Nzovu. byose ni inkono. Nose umugore wambwiye ngo kujya kumukwa ni miliyoni 5, uriya afite université ni dogitora yize université. None yashyushye umwana. Nzovu, Nzovu, wazaje nkakurangira iwacu i Nyamagabe. Nyamagabe namwe mutwika amakara, yaza nawe ariko ngo dutwike amakara. Ubwo iki? Ese nta bakire bahaturuka? Nta bakobwa b'abakire bahaturuka? Cyaruzanamo ibyo bintu byo gushyuha. Eh? Ariko nasinze sha, iri zuba ryunyongereye inzoga gusa gusa. Wabanje ukayibuza kugira ngo uzasibe uburozi uzarwanye. Sha Nzovu, byihorere ibintu byambayeho, reka nitekere agakoko nkashyire mu kabati, ndangije nsinzire narangaje urugi, ipusi birinjiye, iragiye ifunguye akabati iraziriye. Ariko se ntabwo yafungura akabati? Oya, ko negetseho sinakinga cyane, irahunahura ndasanze ubugufwa. Ariko yajyamo. Aho k'akanyarwanda. Nsanze ubugufwa, noneho uvuze ngo nzakugena na byeri. Iyo wibeshye ugafata raketi ukajya kwikubita. Yakwinjiye ipusi. Nzovu, ari ipusi n'imbwa, utinya iki? Ipusi n'imbwa? Kuri WhatsApp. Fisi. Njye nasigaye kuko buri pusi ni agasimba keza cyane. Sibyo ariko urumva imbwa bavuga ngo yasaze, irakubi ukarwara ibisazi ukagira gutya. Ariko Nzovu, agahinda karakwishe umugore wawe. Ngo agahinda karakanyagwa. Nzovu asigaye yariyakiriye, ntacyo. Ariko ubundi nk'iyo mwicaranye gutya muri abenda hamwe, mwumva mumeze mute? Ntabwo turi abenda hamwe. Kandi kugira ngo byemere Ntabwo twese turi abenda hamwe. Twamukansoringiye rimwe. Ni izina ry'Imana yo mu ijuru. Ndaje mwitwarire niba mwambaye. Twara. Ndaje mwijyanire rwose. Twara. N'ubundi ndashaka. Wamuhaye hit se ko yamujimije? Twara. Yiboneye undi chéri. Natware. Yo man. Yabonye undi mugabo se? Uyu. Afite imodoka. Mfite Supiro. Iyi ntuza. Sipiro. Mfite Supiro. Ariko ntabwo iparitse hariya, ntayo Supiro. wabonye. Cyangwa umeze nk'uriya mugabo yari afite bitaga Supirani. Sipiro imeze nka make make. Ntawe Asigaye zarabuze kubera Miliyoni zari imwe na magana angahe? Igeze kuri 2.5. Ngaho twara. Ndamujyanye. Twara. Reka tumuharire Na Nzovu ashatse ariko yayigura Supiro. Nzovu yanayigura. Nzovu ntiwayigura? Nzovu zansura se umunsi Ako Nzovu. namutwaye. Abantu bari kwishyirira hano inzoga ni Abanyarwanda. Hafi wagabanyije. Ntabwo ntazi iyo ari. Ninde nande? Ntabwo mugura agacupa. Ntabaza ko ngiye kwa Isiraheli. Waya Nzovu. Ubu nawe wamuguriye ntakitagura. Umva, ni isa ryo mu ijuru. Esther nambwiye ngo bagiye kumuha burushete n'igitoki, arabyishyura kuko iriya jambo ndaryanga iyo nise ngo umusaza hano abantu baje ikiganiro ahita abivuga, arayishyura nawe kandi arakora nanjye nkakora. Kubera ko yakwise umusaza ariyishyurira. Bakwita umusaza kubera iki? Ega buriya hantu rero pati gusaza ni mu mutwe. Kandi baca umugani ngo ibuye rimene ku rwondo rw'isuku. Bakongera bagaca umugani wo gusaza no gusahurwa. Wese gusaza si mu mufuka. Ngo no gusahurwa, ubu baragusahura kubera ko uri umusaza. Reka nkubwize ukuri. Ako kirosi urumva akanabashizemo. Uyu Oya, we nteranya na Nzovu. Aramuzi na nimubwo, ariko se ni uko hari umugabo ngo ugiye kugutamo mu kanya twandikiye mu komisarani. Ariko Pate, wari ufite amakuru y'uko Nzovu atinya kuri burigade cyangwa kuri gereza? Nzovu niyo ngo abonye ahantu bari kurwana aba yabereretse kera. Barapfunze turi kumwe, habe no kuza kunsura. Reka mbivuge none. Twari turi hehe? Kwa Nyagiso, turimo kunywa agacupa, abantu banatwishimiye. Kiroso rero akata imodokari ahita akuba n'indi modoka yo kwa Nyagiso yari iparitse aho ngaho. Ngewe ngiye kwifata Ngiye kuneza abantu. Bahise bambwira ngo Nzovu, ngo duhe nomero ngo ya Kiroso, ngo kugira ngo akubye imodokari. Sha, Kiroso narakwihakanye ko ibyo nakoze byari byo bari guhita bakubwira. None uriya mugabo simuzi, sinzi nomero ze za telefone. Ahubwo Kiroso nafashe moto ngeze mu rugo, nacyajya umuntu atangiye gufata agatotsi, hari nko mu ma saa 6, saa 6, saa 6:30. Kiroso arambwira ngo Nzovu, ngo rega ngo bamfunze, ngo bamfungiye mu mujyi kuri Iragerete. Ese bamufashe bate? Bamufashe yanyweye inzoga atwaye. Yamaze kuyikuba, Imana ihita imuhana. Ntabwo iyo modoka ntabwo yari yamufashe, ni abandi bamufashe gutya atwaye. Me. Me. Abo se ariko se namukubye gute? Ntabwo ari jyewe. Waramukubye usohoka uvuye kwa Nyagiso. Yasinze, wagabanyije inzoga nto. Jaja nawe batumye kumwigisha ngo yize kaminuza. Inde? Bari kumwigisha iki? Nzovu ntazi gusebanya ndetse. Ufashe moto. Pate, turimo dusoza, nawe ku bantu badukurikiye ngo nawe wahukanutse, ni uko wahukanuka cyangwa wahukanye? Yanjye nanze agasuzuguro man k'incinzi man. Eh? Njye nanze agasuzuguro k'incinzi. Hari igihe umuntu yigira ibintu nawe wabireba ukavuga ati kabisa wapi. Pate, niwongera gusubira hariya bivugiye kuri kamera za kuri channel yawe. Akunda n'agatangiza. Eh? Akunda n'agatangiza. Ninongera gusubira hariya, Imana izampa. Kandi butinze gucya. Pate, nitugufatirayo bizagende bite? Njyewe tugiye guhindura konti. Mu gitondo uraza kubibona. Nanjye nzajya ngarama hariya. We na ntuza unkorere. Ndabeshya fi? We nande? Ngo we nande? We uzajya nicara nkanga nka boss icira kuguru kukundi. Wowe nawe icara aramukora. Amateka agiye guhinduka. Ntuza yawe irazima, irongera ashyushye. Shine phone nayo izankora ishyura umusaza.